ndabasuhuje muri Cafe Matin, mugire umunsi mwiza. Abatari babona kafe cyangwa se icyayi cyangwa se igikoma cyangwa se kaji, mwihangane. Abakabonye rero mwamaze kukageza mu nda muryoherwe, abarimo kwifata kandi nabo muryoherwe kimwe nanjye, mukomeze mugire ibihe byiza. Muri kumwe nanjye Jean Paul Ntagara muri Cafe Matin. Uyu munsi turi kuwa gatatu tariki 3 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2021. Mbanje rero kubasuhuza, mbifuriza ibihe byiza aho muri hose. Uyu ni wa mwanya tuganira, tukiganirira ibibazo tukambaza Imana y'u Rwanda, tukambaza Rurema, tukambaza Rugira, tukadutsindire irya none n'iryejo bundi. Twaje rero Cafe Matin uyu munsi ikaba agiye kuganira ku kiganiro nabagejejeho ku munsi wa gatanu, kubera ko ni ikiganiro nakoze ndi njyenyine, mbagezaho ibintu bitatu FPR, imitego itatu FPR yateze abanyarwanda bari mu gihugu bakayigwamo, noneho nayo ikabona kwikomereza gahunda zayo. Ibyo rero narabisobanuye, nsobanura ibya jenoside, nsobanura ibyo gushinja, nsobanura ibyo gushaka kwitiranya ko abarwanye mu Rwanda hari abarwanye FPR ikirengagiza ibyo yakoze ariyo yateje ibyo byose. Rero nk'uko bisanzwe bigenda, iyo bigenze bityo zatake ziba nyinshi, intambara irarota. Iyo uvuze ibyo bintu baratangira bati urapfobyeje, kucika ku icumu ntibivuga ko wavuga ibyo, ibintu byinshi baravuga bakakubwira, ugakomeza kumva kugeza igihe nyine nawe ugize icyo wibwira. Iyo utagize icyo wibwira barakomeza, ntibajya bacika intege. Reka rero dukomeze. Ubwo ibyo nyine yari nko gutangira iri buriro y'ibi kiganiro tugiye kumva, n'impaka zakigiyeho muri salo yacu hano, uko abantu babyumva, uko abantu babiganiriye, uko abantu habibonye, ese tubyumva kimwe, ese ntitubyumva kimwe, ese hari izihe komanteri. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe bigenda, nyine tubagezaho amakuru abanza, amakuru yihutirwa nka flash info. Mwumvise ko abanyarwanda bamaze guhaguruka, abanyarwanda batangiye kumenya uburenganzira bwabo. Abanyarwanda bari babuze ariko batabasha kuba babuharanira, noneho batangiye kubuharanira. Hari abadamu batangiye guhaguruka baravuga, hari abagabo batangiye guhaguruka, hari abaturage batangiye kubaza abakuru b'imidugudu bababaza bati muradushakaho iki, n'abo ba daso n'ibiki byose bagenda bakazana, kugeza igihe bihagararaho bakajya kuzana abapolisi. Nibuka mu gihe cya jenoside, iyo mitwe yabaga yarashyizweho na leta, cyangwa se iyo mitwe yabaga yariremye ngo ijye kwica abaturage, abicwaga iyo birwanagaho bakirwanaho, ikintu bakoraga, abo bicanyi ababaga bari mu bwicanyi, iriya leta y'abatabazi yari iriho yoherezaga ingabo zikaza gusesa abantu babaga birwanyeho. Rero mu bintu mu Rwanda dutangiye kugenda tubibona. Hari abavuga ngo kuki mubihuza, turabihuza kuko amateka yisubiramo. Tutangiye kubona ko abaturage aho bihagazeho, aho kugira ngo leta igende yumve ikibazo cyabo, igende yohereza abayobozi bajye kumva impamvu, bajye kwicarana nabo, baragenda bakajya kuzana abapolisi n'abasirikare bo kubarasa. Nguko rero uko leta z'ibitugu, leta mbi zikora. Izo leta nizo twahagurukiye kwamagana.
nkaba rero uyu munsi aricyo kimpagurukije nyine kugira ngo twamagane izo leta. Hanyuma rero nyuma y'uko abanyarwanda bahaguruka, murabizi ko turimo gutegura urugendo rwo kuzabyerekana, tukazajya muri za ambasade, tukajya ahantu hose tukahavurunga, tukerekana ibyo tukavurunga ariko tutinjiramo, nkuko ntabwo dushaka ko ibyabaye muri Amerika babitugereka ku mutwe. Leta z'agatsiko ndabizi amayeri yanyu turayazi amayeri yanyu, ntimuzajye kubigenza nk'uko mwabigenje kwa Bernard Ntaganda, mu kohereza abantu mu kuza kugira gukora nk'ibyo mwakoze. Oya, ntabwo ibyo tubishaka. Muribuka ukuntu mwamuteye intebe, mukamutera amacupa, mukamutera ibiki byose kugira ngo mwerekane ko inama ye yabaye mwakavuye, mukabona uko mumufunga. Ntabwo rero dushaka ko muzinjira mu bintu byacu ngo mujye gusenya ibikorwa remezo, mujye kugira mutengo abantu ngo bagiye kwigaragambya bitemewe, ngo dore ibyo tuba tuvuga ngo bya bintu byo muri 90 ngo biragarutse ngo mwabibonye shango. Turabazi, muramenye, ntimuzatuvangire. Ni urugendo rw'amahoro, rukagera imbere y'inzego zo aho tuzababwira, kahatangira ubutumwa, bwarangira bagasubira mu rugo, mu ngo zabo. Ntimuzabategere mu nzira, ibintu byose amahanga arakanuye. Dore ducanye kamera, tuzicanye hejuru yanyu. Abanyarwanda rero ntimugire ubwoba, ntimugire isoni, ntimugire ngo ntabwo tubizi. Byose turabizi, kandi n'amahanga turabizi ko yiteguye kubatabara. Igihe cyose basaba bavuga ko mwebwe nta kibazo muri ntama w'Imana. Ubwo rero hasigaye mukwiye kwerekana ko namwe mubabaye. Kubyerekana ntabwo ari ukuniha no kuganya ngo mwarabibonye ngo rwose ngo usenga ibi bintu ngo tuzabiki. Oya, ni uguhaguruka. Umuco wacu wa gisope twarerewemo ndawuzi, nawe urerewemo. Umuntu aragukandagira, wowe ukaba ari utangwa n'umubwira ngo ihangane. Ni wowe akandagiye ngo ariko ngo ihanganiye gute se? Umuntu arakubita imfunira ngo ngo ubuse ntubabaye. Ni wowe urimo kubabara. Ibyo byo kuvuga ngo imfura ishinjagira ishira ngo ibiki. Oya, imfura ibabaye irabivuga, imfura ntiyariye. Ibyo bintu byose bigomba guhinduka, mukerekana akababaro kanyu. Kukerekana, ntawe uzaguseka. We mugabo, we mugore, wowe ntawe uzaguseka kuko werekanye akababaro kawe. Ntawe uzaguseka kuvuga ngo wagiye mu muhanda. Ubu se ku bwa Roza Kabuye ntimwisutse mu mihanda mukuzura, mukazenguruka isi yose, mukazenguruka hehe, mukakubita, mutanga amafaranga, mukagera ko mwabikoze. Mwamagana Louise Ruburu yashyizeho manda, agiye gushyiraho manda zo gufata abo bicanyi bicaye aho. Ntabwo mwahagurutse. Louise Ruburu turakwamaganye. Ibyo byarakozwe. None ubu ngubu ngo byubahiro byanyu ngo ntabwo mushobora kujya kwerekana ko mubabaye, kandi murimo gupfira mu nzu, abana banyu barimo gushiriramo. Ibintu byose mu Rwanda byarahagaze. Kagame yarapfuye, yaragiye burundu kwa heri tayari, ntawe ugihari, ntimumubona, ntayoboye igihugu, ntawe uhari. Ubwo rero yaragiye, muramutabaza ntaboneka. Kwa kwibonekeza kuri kwishyamagaza kwe, naje kubakemura ibibazo wakemuye ni ibihe? Ubu none urihe gukemura ibibazo by'abanyarwanda? Kagame urihe? Abamuvuga ngo baramubonye niba mutwereke ngo noneho isoni zabishe ngo yarwaye kanseri ngo yo mu bwonko. Ariko none mutwereka abayobozi bagiye, abaminisitiri twumva ngo bakoze inama ise banyuranye, baraguruka bakagenda bakagwa mu rugwiro, bakongera bakagenda bakasubira iwabo. Abadepite babaye, abasenateri, by'abisenateri. Hari ikintu abantu ngo profeseri, dogiteri, PhD, ibintu byose bibaho ku isi. Ibintu bimaze gutera umujinya. Ngo gakarangwa kirizoroge ngo ndengo, abo bantu bari. Noneho karidinari we bigahuhuka. Uwo karidinari arihe? Uyu munsi rwose numvaga ntanafite na courage zo gusoma commentaire, kubera ko hari ibintu byinshi biri mu Rwanda
bigenda bitera umujinya ugasanga umuntu aba ashaka kubanza kubivugaho ko wa mugani hari ahantu biba birya umuntu. Umuntu ngo ni umurokore. Murabazi abarokore babandi bamwe babandi b'abadeperi bamwe bavuga ngo icyaha ngo nibisa nacyo bafunze udutambaro mu mutwe bavuga bati sha nta umuntu ushobora kunsomesha ku nzoga ati icyaha kiragatsindwa ati nzacyamaganira kuri, sibyo? None abantu barimo barakora ibyaha, abantu babafungiyeho insengero, abantu babafungiranye mu nzu, abantu barakubita abantu baraniga abantu barica abantu, habe no kugira umupasiteri bavuga atari ko ibintu biri muri iki gihugu n'ibi, abanyarwanda barimo kwicwa n'inzara ngo ataka avuga ati ibi bintu ni ibiki? Reka da, ni ibintu bibabaje, mukwiye kubireba mukareba ko ukuntu mwabikemura. Sinzi niba tugisigaranye abantu bazima mu gihugu bashobora kuba hari ikintu bakora, niba amadini atagize icyo avuga, abadepite cyangwa se abadiplomate bakaba ntacyo bavuga, abari mu gihugu bakaba ngo bahagarariwe na Peter Mahirwe, Tom Ndahiro, Elias Genocideri wigize expati, uwo nguwo akaba ari we wirutukana hirya no hino yisereranga ngo turavuga ngo tukaba ari hanze kuki ngo tuvugire hanze ngo turavuga ngo ibitari mu Rwanda mugaceceka. Uwo Ndahiro ko abana namwe atuye muri mwebwe, kuki mutamubaza ngo mumubaze mutari ku bintu wirirwa wandika uvuga ko mu Rwanda nta kibazo, nta nzara, buri munyarwanda yibeshejeho, ko ikibazo ufite ari ngo ari jenoside yakozwe n'abo uvuga. Ibyo bintu bikurahe? Mugende mumaze uti ubundi nk'ibyo bitabuhunitse, ibyo bintu bikurahe? Kubera iki mutabikora? Iki mutamubaza ngo mumubaze muti witubeshyera? Ntabwo mu Rwanda aribwo buzima tubayemo. Yewe uyu munsi kafe rwose naritangiye bigoye ko ntago byumvikana rwose. Reka dukomeze ikiganiro. Yari amatangazo no kubanza kubaganiriza nyine muri make yo ko situation y'ubuzima mu Rwanda bumeze, byifashe, ibintu bihagaze bite. Nyine abanyarwanda baracyari mu bibazo, barafungiranye, noneho kubera ubwoba iriya leta yakukonkobokeye iti mu cyumweru kimwe tuzaba twakuwe covid. Ariko ibintu bibera mu Rwanda none se ngo bazabana muri iki cyumweru kimwe mufite uko ubwiyongere buzaba buhagaze, ko mwashyizeho amatora y'inzego z'ibanze bababwira, abanyamakuru bakababaza mwebwe bashyaka mwirirwa mubeshya ngo ba professor, ariko se mwebwe muravuga ngo amatora y'inzego z'ibanze ngo ubu twayahagaritse ngo kubera icyorezo cya covid. Ubu se mubwirwa n'iki ko icyo gihe muyashyizeho mu byumweru 2 azaba ubu ayo matora arihe? Yarakozwe, muzongera muyimure n'ubundi uko bukeye n'uko bwije. Zageze igihe musohokeye mukatubwira Kagame ari haracanganyikiwe, mwirirwa mukubita imitwe hirya no hino mubeshya, biruta yirwa azenguruka ahantu hose abeshya isi n'amahanga ngo mu Rwanda ibiki mutekinika. Turababona, turabakurikira wewe biruta turagukurikira. Ibintu byose birimo gushoramo abanyarwanda kubeshya. Mwibuke ahantu guverinoma y'abatabazi uko byagendekeye, ubwo buzima bw'abanyarwanda burimo kuborera mu mazu, mubeshya ngo mufite guverinoma ngo irahari, ngo mwakoze amanama ngo mwagize mute. Ibyo ni akazi kanyu, muzabyibare ku mutwe. Ubu murabona ko wenda abantu tuvuga turi nothing, turi zero, ntacyo turimo kuvuga, ariko no muri 92 hari ababibonaga batyo. Hari ababonaga ko abanyarwanda barimo bavuga bati nyamara ibi bintu nimuticara ngo mukemure ibi by'intambara n'iki, iki gihugu kizagira akaga. Abantu bananirwa kumva, abandi noneho bishora muri ubwo bwicanyi, bishora no mu bategetsi, barahaguruka bafata imbunda, abandi bakangurira abantu kwica abantu. None namwe turabwira tuti nyabuneka ibi bintu nimubihagarike, mureke dukemure ibi bibazo. Mukanga
mukavuga ko turi zeru ngo mufite ingabo zibakikije izo ngabo ntimuzamenya aho zinyuze, ntimuzanabona aho umunsi abaturage bahagurutse, nta nubwo muzamenya ko izo ngabo zibaho, kuko izo ngabo ni abanyarwanda nazo ntabwo zizakomeza kwemera ko mwica abantu kuko nibo byitirirwa. Abo bapolisi basa bavuye igishari babatamitse abaturage, abo ngabo bazabacisha mu ryoya, abaturage bazaba birukankana. Mwabonye imbaraga z'abaturage, ariko ibyo twahoze tuvuga by'abanyamerika, abaturage iyo bahagurutse nta kibatangira. Gusa hari urusha imbaraga Amerika n'abasirikare n'abapolisi bize umwuga wo kurwana na rezemete z'abaturage uko babagize gute. Kubera iki? Abaturage nabo basirikare n'iki bari barambiwe. Namwe rero abanyarwanda n'abapolisi bararambiwe, ahubwo bategerejwe abaturage babatiza imbaraga gatoya, ubundi bakabatera umugongo bakareba hirya. Nta nubwo muzamenya ko aba basirikare bize kurwana, ko nta musirikare ushobora kujya hariya ngo atunge imbunda ku muturage wigaragambisha ku burenganzira bwe murasi. Uzabikora azaba nkayibingira wagiye ku nkambi z'impunzi akarasa. N'ubu ngubu ubuzima bwe kuzageza he bizamukurikirana, ntibizarangira, ntabwo bizarangira, bizamukurikirana naho aryamye n'iri joro. Nzi ko rarabirota aba bantu yishe b'inzirakarengane. mucishe makeya. Ubwo rero nyine abanyarwanda bari mu gihugu bihangane, inzara ni nyinshi, turabibona za mesaje batwandikira bati rwose mudusabire duheze mu nzu, kandi birumvikana. Umuntu arya ari uko yavuye gusaka, umuntu akarya ari uko yavuye gukora, iyo twita ba nyakabyizi. Umuntu akaba yagiye kuzunguza kugira ngo arebe ko yabona igihumbi cyo kugaburira abantu. Ubu iyo mbitekereje nkatekereza izo ngo, nkatekereza baba mama w'udutaro, nkatekereza ba basore bacuruzaga imikandara, nkatekereza ba bantu baremaga isoko, agacungana n'uko isoko ryaremye akajyana ikintu, nkatekereza nibaza ubuzima babayeho bikanshobera. Ngo murakurikiza ibi tubamo, ushobora no kumara umwaka mu nzu leta igutunze, ntacyo ukora. Noneho nkanswe muri ibi bihe bya covid, abatakaje akazi bose leta ibagenera umushahara wo kubaho. Mwebwe murajyana kawunga zabuze wa mugani uramwe, nazo zantazo. Umuvandimwe ahoze yanyandikira avuga ati n'ibyo bavuga baraza bakifotoza, barangiza bakipakira imodoka bakagenda, ngo bazagaruka kubitanga, ngo bazabiha amasibo n'amaki byose, ariko wapi, bikarangira nta byo abaturage babonye, nyamara amafoto yatambutse. Ntabwo byoroshye kubita abaturage, murabica, igihugu mwagihinduye twavuga ngo ibyo kuyobora byabananiye. Ngo iki? Nta kuyobora kwanyu byarabacanze. Mwicare tubereke guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro uko ikora, uko igihugu kizayoborwa. Mwicare rwose mutuze. Okay. Umuntu aranyandikiye rero ati ni amahoro se, ati ubwo WhatsApp nazitangiye, ati nizeye ko guhamagara imbwa mu mazina yazo atari ugutukana, ngo ejo mutavaho munsiba, humura nta kibazo. Ati ndifuza kuzavugana rwose na Madamu Felicite, ati nkamukora mu ntoki. yes humura rwose tuzaguhuza nawe, mukore mu ntoki, muganirize, mwiganirire ako ngezeho ibye. Yego
aha ati rero ati byaba byiza dushyigikiye rwa rugendo rw'amahoro rwo kuwa 17. Yego turakumva rwose, aho turi kumwe cyane. Yego ati turifuza kugendera kuri gahunda twateguriwe hamwe mu buryo bwo kwirinda akajagari kandi no ku cyerekezo cyo kunyeganyeza agatsiko. Urakoze cyane. Ati twebwe twari twaratekereje kubikora kuri 18 nyuma y'ihotorwa rya Kizito Mihigo ntibyadukundiye kubera COVID-19 yahise isesekara. Ugiye kumbwira ko n'ubu ihari? Yego irahari, ariko twabisaba tubabwira ko tuzubahiriza amategeko n'amabwiriza bazaduha yo kuyirinda, ariko turebe uko twanyeganyega. Aho rero nubisaba agatsiko wapi kwa heri ntabyo bazaguha. Reka nze nkoherereze kopi y'amabaruwa twari twasabiyeho, usibye ko ari ngombwa ubusabe noneho bwahuzwa n'igihe tugezemo. Twabitegura kandi ku buryo na Afurika y'Epfo, Malawi. Okay, wowe ndakumvise noneho uri hanze ntabwo ni desa 250 na okay, ni mu kindi gihugu. Urakoze cyane. Ati twabitegura kandi ku buryo na Afurika y'Epfo, Malawi, Mozambique, Ghana, RDC byazamo. Niyo ibyo bitaba nonaha, ariko twazategura neza ku buryo imigabane yose y'isi yakumvikanamo akababaro agatsiko gateje abanyarwanda. Ugiye kumbwira ko ari ukwigerezaho? Birashoboka ko nibeshye, ariko reka dutangire tubitekerezeho neza, kuko kuri njye nemera ko ntashidikanya ko bishoboka. Ku basope bivuga Merci. Aravuga ati neya nziza sebo ni nziza sebo. Ati ku basope bivuga Merci. Yego di, urakoze cyane kunsobanurira, nanjye ubwo ndakamenya kagasajya. Ati ni nziza sebo, ni nziza sebo. Nzakoherereza abashuti banjye bari hariya bambwira. Urakoze cyane, uduhaye igitekerezo cyiza. Ubwo nyine ni ukureba unatimbo arke uyuse kandi we arambwira ibintu byinshi cyane. Okay, 250 ni wa muvandimwe wacu utwandikira ubutumwa bwiza. Ubushize yabahaye message nziza. Reka rero noneho mbahindi arababwira ati mwaramutse PM, ubutumwa bwanjye mwabutambukije V. Urakoze cyane. Ati uyu munsi ndagarutse rero nzanye indi contribution. Komera cyane, dukunda abagaruka. Yandika ibintu birebire ndasoma nihuta, ariko igitekerezo mu cyumvi ko yandika ibintu byiza. Yandika ibintu byiza. Ubushize yabahaye ibitekerezo byinshi byiza, n'uyu munsi rero agarutse ababwira ibindi, sibyo? Agarutse ababwira ibindi byiza kandi byinshi. Reka tumwumve, tumutege amatwi, twumve icyo uko abivuga, uko mu Rwanda nyine bihagaze, kuko arabivuga ari mu Rwanda. 250 ni mu Rwanda. Ubwo narebaga niba navuga izina rye, ariko nsanze oya, ntabwo narivuga. Urakoze. Okay. Ati rero reka nkwereke. Uyu munsi ndashaka kukwereka uburyo RPF yasenye abasopecya. Komera cyane, aho ndaje. Ati rero icyambere, gahunda yo kwicisha abantu inzara. RPF yazanye gahunda yo guhinga igihingwa kimwe, ibigori, mu gishanga. Irangije ishyiraho amabwiriza kirimbuzi. Abahinzi bose bahingira rimwe, utinze guhinga bamwambura umurima we. Ngaho. B, abahinzi bose bahabwa imbuto y'ibigori ku mafaranga 200 ku kilo, ndetse n'ifumbire mvaruganda hagati ya 300 na 500 ku kilo. C, umuhinzi ntiyemerewe gusarura ikigori na kimwe mu murima we ngo acyotse cyangwa agiteke. Iyo afashwe acibwa amande. Ushobora no kuburara wejeje ibigori mu gishanga. Inka yanjye.
njye nabyemera umva njye rero hari ibintu ujya nubaca umva twarwana twawurwaniramo si ukubeshya kwiki mpinge inkuko muzi ukuntu kwihinga bigora igishanga ngishoke imirenzo nyirenze nindangiza ninjya guca ikigori ngo mbanze kugusaba uruhushya Ega hari nawe numvishije n'intusi twasigiwe na basogokuru kujya gutema igiti cy'intusi ngo ugomba kujya gusaba uburenganzira ariko mwinde babwiye ko aba baturage murimo kugira nk'abana cyangwa ibigoryi batazi ubwenge bwo gutegera akazaje ejo ngo umuntu amenye ati nintema kimwe ndatera bibiri wishyiraho politiki umubwira uti dore uko ibintu byagomba ariko kumubuza umuntu gusarura si ukwiyemera ariko hari ibintu burya bidashoboka yereka nkomeze muvane areka nkomeze aravuga ati abahinzi bose basarurira ibigori icyarimwe bakabyanika muri hangari bubatse hafi y'igishanga byakuma bakabigurisha muri koperative za Nyiramongi ntaye nka data umuhinzi atanga ibigori bye atishyuwe amafaranga ahubwo agategereza amezi agera hagati ya 4 na 3 akabona kwishyurwa ntibirarangira ati iyo amafaranga aje bamukata amafaranga y'imbuto bamuhaye ndetse n'ay'ifumbire wibuke ya mafumbire aho ava n'izo mbuto mwibuka wazigemurayo ubwo baba babibahereye ku giciro cyo hejuru ugasanga umuhinzi ufite imirima 4 cyangwa 5 mu gishanga ahawe amafaranga 10,000 yaba menshi akaba 25,000 urumva biravari hagati y'10,000 na 25,000 ati Jean Paul tekereza ubwo bukoroni ashyiraho amarira menshi n'ubucakara umva nta n'ubukoroni bwigeze bubaho ku isi nk'ubu ngubu 10,000 nyuma y'amezi 3 bo bamaze kwigurishiriza ifumbire bamaze kuyibyaza umusaruro bamaze kugurisha imbuto wowe wahinze utabikoze bakamwambura umurimo ngaho navuga rero n'aka gatsiko kaje gukoroniza abasope bati wakivanguramo kuwokana ni ukuri arakomeza ati uko ni nako bimeze ku bahinga ibirayi ati mu giturage inzara ni yose abantu bamara iminsi 2 batarakora ku munwa wibuke ko urutoki bakuragamo akagwa barutemye ahubwo hakaduka bakora inzoga z'inkorano bafata isuka ashyira hagati y'udukwati isukari umusemburo w'imigati bakavangamo n'urumogi ati nibyo byishe abagabo bo mu giturage usanga amaso yaramenetse ndetse n'umusatsi waracuramye ndetse sekanti ntuzancike ntuzagende ntibazanakubona kuko uvuga ibintu byiza kandi bya nyabyo nanjye mva mu Rwanda ibintu narabisize urakoze cyane atariko Jean Paul ubugoma aba bantu bakorera abaturage babuterwa n'iki ko bibye byinshi kuki badahaga ko arakomeza ati Jean Paul reka nkwereke uburyo basenye icyaro burundu ati kera hariho amabwiriza yasabaga abayobozi kuyobora aho bavuka bityo ugaharanira iterambere ry'agace kanyu ati ibyo baraje babikuraho umuntu akayobora aho adakomoka abakada bayoboye bwa mbere bari bazi gahunda batangiye gusarura amashyamba ya za komine ndetse nibo basahuraga inzu z'abakire babaga barahunze byarakomeje batangira kubahinduranya uwica cyane akagezwa muri buri gace nibyo
nibyo rwose ubu ba gitifu abo bakada nibo ba gitifu b'uyu munsi, ukora cyane ukandamiza abaturage bamuzengurutse imirenge yose, ati abo akagezwa muri buri gace, ati abo bayobozi nibo bagambaniraga abakire bari mu Rwanda babashakiraga ibyaha cyangwa bakabashimuta. Ati kugeza na n'ubu abayobozi bakamura umuturage nta mbabazi, barya amashuri, imihanda, inyubako z'imirenge n'utugari n'ibindi n'ibindi. Ati nta terambere baharanira, buri wese ababara ayo agomba gukuramo. Abagitifu bose batunze amazu y'igiciro muri Kigali bakayakodesha, ndetse ugasanga nabo baba mu zo bakodesha. Ibyo mvuga ndumva ubyibuka cyane rwose, cyane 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 cyane, nakupata 5/5, ndakumva 5/5 muvandi. Atari ndagaruka kubasopeka rwose, kuki tutigishwa n'amateka? Ubu se tuzongera kuvuga ngo baradushutse? Abantu bari mu myanya mu turere barabizi uburyo barya poroje zakagombye kurengera abaturage, kandi rwose bazabibazwa. Abasope muhumuke, mukundane, mureke ubwoba, kuko guhora muvuga ngo baradushutse ntabwo ari ishema. Akarangiza avuga ati cyitonderwa, mushobora kubivuga mu biganiro bitandukanye, mfite byinshi byo kuvuga, ntimuzinube. Ndamusubiza nta ahubwo mbona ari bike, ntugire ikibazo, amakuru kuri njye ni nk'injangwe n'amata. Rwose nanze kuvuga rya tungo n'inyama, nivugira injangwe n'amata. Rwose amakuru tuba tuyakeneye, tuba tuyafitiye inyota kugira ngo tugeze ku banyarwanda. Ntuzacike intege, ahubwo komera cyane. 250 gaherwa na 15. Koze cyane, ndagusuhuje. Ubwo rero reka nkomeze. Ubwo nari nkiri kuri za WhatsApp mbanza kuzi Kigali cyangwa se mu Rwanda. Yego, uyu nguyu aravuga iki noneho? Muraho, ndi umunyarwandakazi utuye i Kigali, ndi umusope nk'uko ukunda kubivuga, mfite imyaka 54, nayujuje uyu munsi. Happy birthday to you, gira umunsi mwiza, joyeux anniversaire ma sœur. Komera cyane rero, turagusuje kandi twifurije isabukuru nziza mu gisope. Urumva rero ko nk'umuntu utarigeze mva muri iki gihugu wunze byinshi. Mbese wowe na Mwimayire, iyo muri kuvuga mba numva biri kunkora ahantu ntagiye muri byinshi. Uyu munsi kuko duhari tuzavugana. Uyu munsi ngize igitekerezo, sinzi niba ari gishya cyangwa wowe na guverinoma ubereye PM mwarabitekereje. Ntabwo mwavugana n'andi mashyaka ndetse na za sosiyete sivile? Uriya munsi abari mu gihugu nabo bagakora urugendo rwerekeza kuri ambasade cyangwa ahandi, simbizi, nimwe muzi uko byakora, cyangwa se ku zindi biro zigize icyo zisobanuye ku bijyanye no kwishyira ukizana kwa muntu. Bonide, igitekerezo cyiza cyane. Numvise nkuriya Claude Gatebuke yemera politiki, mukaba mwavugana politiki ya perezida wacu Nahimana, mukaba mwavugana akabafasha kubwira abantu. Tuzamubaza. Uyu nawe ari mu Rwanda, ni 250 agaherwa na 91. Ndagusuhuje mushiki wanjye, komera cyane. Ati ikindi ntekereje ndi kwandika ni uko niba twemera ko Kagame yapfuye, kuko njye ndi muri abo mukwiye gutekereza, cyangwa mwaranabitekereje, za ambasade zifungwa kuko nta wazitumye. Urakoze cyane. Ahubwo turi mu nzira yo kubazanira abambasaderi
bazajya guhangana n'izo ntumwa z'abicanyi ziri hirya no hino. Reka ndekeraho, ariko nibishoboka uzatubwirire Mwemayire aduhe no ku buhamya bw'ukuntu yavuye mu Rwanda, mbese impamvu yamukuye ku izima akagenda. Urakoze cyane. Ati sinivuze ariko izina ryanjye ngiri, ariko ntuzaritangaza. Humura rwose, ibyo tuba twabiteye imboni cyane. Komera cyane, joyeux anniversaire, kandi turagukunda cyane rwose. Ibitekerezo byawe ndumva byagezeyo kare cyane muri guverinoma kwa His Excellence Padiri Nahimana, twamugejejeho ubutumwa bwanyu. Mukomere cyane, kandi abandi batugejejeho ubutumwa ku biganiro byacu ni benshi cyane, ku buryo uyu nguyu waravuga ati mbega byiza, narishimiye ibiganiro. Ego ati no kubiduha kuri za audio mutugirira neza cyane, ko za bandozi cyangwa se amayinite birahenda. Urakoze cyane, tuzakomeza kugerageza. Ego ati nkomeza kubatura Nyagasani ngo yumve umuhate n'impuhwe mufitiye abana b'u Rwanda wo kubakura mu icuraburindi ngo tuzavemo nk'uko Daniyeli yavuye mu rwobo rw'intare zitamushwanyaguje, natwe ntihazagire andi maraso ameneka, ababisha bazuna muri icumu mu mahoro. Namubwira ni amen, amen, amen. Umva, ahangaha nagira ngo ngire akantu gatoya mvuga. Abanyarwanda dusenga Imana, ariko dushyiremo n'akantu ka agresivite. Ni ukuvuga iyo uharanira ikintu, uharanira uburenganzira bwawe, ushobora guhaguruka ugafunga umuhanda. Ngiyo agresivite ndimo kuvuga. Ushobora guhaguruka ugafunga ibiro by'akagari kananiwe gukora inshingano zako, kasenyeye umwana w'umukobwa w'imyaka 17 wabyariye mu rugo kubera ubukene n'inzara, akazu yagondagondewe n'abarejiyo Mariya basengana, umugitifu akaza akagasenya. Mufite uburenganzira bwo kugenda mugahagarara ku biro mukabifunga mpaka uwo mwana bamuhaye indi nzu. Ko niko guharanira uburenganzira. Iyo ni agresivite dushaka. Ntabwo dushaka ko muterana amabuye, dushaka ko mujomba n'ibyuma, dushaka ko mukoresha imihoro, dushaka ko mukoresha imbunda na za grenade n'ibiki. Never. Mukoreshe ibyo mufite, amaboko, imunwa wanyu, umubiri wanyu, ukore ibyo amategeko abemerera. Kwigaragambya, kwerekana ibitekerezo byawe biremewe mu Rwanda no ku isi hose. Ntibazababeshye ngo ntago byemewe. Muhaguruke mwigaragambye, natwe biduha imbaraga zo kwerekana icyo dushoboye, n'amahanga arushaho guhaguruka. Komeze cyane. Rero ndumva reka WhatsApp nzigarukira aha. Ndumva abantu bo mu Rwanda maze kubasoma bose. Aba bari mu bihugu bikikije u Rwanda nzabagarukaho ubutaha. Yagize ku kiganiro cya Bwana Gakire, cyo tuzagikorera intuza yayo yihariye. Uyu nawe avuga ko cy'abambasaderi ati ariko abambasaderi nawe ari mu Rwanda 550 herwa na 99. Ati ariko abambasaderi b'u Rwanda baba bagiye guhagararira igihugu cyabo, cyangwa baba bagiye guhungeta no gushimuta no kwica abanyarwanda basanze mu bihugu bagiye kubamo. Abambasaderi ariko nabo Arusha ya kabiri irabategereje cyane rwose, umuryango amapingu. Ubwo se nabo bazavuga ngo ibyo twavugaga ntago twari tubizi koko? Aha, abanyarwanda turabareba kandi n'amahanga arababona pe, ntacyo bazireguza pe rwose. Ariko reba nka Johnson Busingi, mu kanya gato ngo ntago ayo mabagiro babagiramo abanyarwanda hari, ngo kuburirwa irengero ntabyo. Ubwo yakomeje ni wa wundi uherwa na 99. Ati ngo kuburirwa irengero ntabyo, ngo gushimuta ntabyo, kwica ntabyo, ubwisanzure ngo burahari, kubahiriza ikiremwa muntu birahari, itangazamakuru ngo ntiriterwa ubwoba n'ibindi. Ariko yarangiza akanya gato agahita yivuguruza ngo birahari.
arigora ati ngo birahari byose. Yarangiza ati ngo bagiye kubirwanya, ngo birahari byose bagiye kubirwanya. Aha cyakora yigaye pe, inama okay. 99 ujye ugerageza kwandika usubiramo urebe ukuntu amakosa yaba make. Ati inama nabagira bareke gukomeza kwica abanyarwanda, ariko se ubundi abanyarwanda babatwaye iki koko ku buryo mubamarira ku icumu koko? Mwakuna mu icumu koko mukareka abanyarwanda bakabaho mu mahoro yabo koko. Murakoze, mugire umugoroba mwiza, turabakunda cyane. Aterega abakizito turi benshi pe, bishe Kizito umwe havuka abakizito benshi bangana hafi n'amamiliyoni 12 z'abanyarwanda batuye igihugu. Ntacyo barangije, baratubeshya ngo yiyahuye, ariko babona basope turinjije ku buryo ibyo batubwiye duhita tubifata nk'ukuri koko. Wakada ibyo byari kera, ducanye ku maso, ibyo byari kera we ngo turinjije ngo Kizito yariyahuye, never, ntabwo tuzabyemera. Oya, si uko bimeze, natwe turabanza tukigenzurira tukamenya aho ukuri kuri naho ikinyoma kiri. Kandi Kizito nk'umuntu wamenye Imana ntiyakwiyahura pe nk'uko agatsiko kabitubeshya. Ariko Kizito niwe muntu wari ufite ibibazo byinshi cyane muri Rwanda ku buryo yakwiyahura, kuko kabareba atariyahura cyangwa ibingira wishe miliyoni n'amamiliyoni ko atariyahura kuko ngo bamufatiye harya ngo ku mupaka w'u Burundi ngo ibibazo byamubanye byinshi ngo ariyahura. Kizito niwe muntu wari ufite ibibazo byinshi muri Rwanda ku buryo yakwiyahura. Agatsiko k'abasejya mwe mwumva turi ibigoryi wa mugani w'uyu muturage. Kizito niwe muntu buriya mu Rwanda wari ufite ibibazo byinshi ku buryo yiyahura. Ariko kuki nta musajya wiyahurira muri prison? Kubera iki? nuko se bo nyine bakomeye nta bibazo bahura nabyo. Kuki nta wo mu gatsiko ngaho wiyahura muri prison usibye abo mugenda mugatsindamo? Ibyo bintu turabirambiwe byo gufata abantu bacu mukagenda mukabafungirana mukiciramo abantu mukabica nk'imbwa. Turabirambiwe rwose. Ibintu bya Kizito hari umugabo numvise bwiha hano muri Canada, simvuze n'ubugore kugira ngo batagira ngo ndatukanye, ngo Kizito n'ubuzito bwe ngo kandi uwo muntu akaba afite abana akabyuka akabakarabya bakajya ku ishuri. Siko mukora abantu ahantu muzikoza agatahana hasoni. Kizito n'ubuzito bwe arafasha umwana w'umusore w'umujyambere mukamusanga muri prison, mukamuniga, mukamukura amenyo, mukamukomeretsa. Nta muntu yibye, nta muntu yishe, rimwe bicanye mwica abantu. Nta mugore yafashe ku ngufu, rimwe mufata abagore n'abakobwa ku ngufu. Nta mafaranga ya leta yibye, rimwe mumaze amamiliyoni, mukamuniga kuko mpaka umwuka umucizemo. Mushaka mutuze kuko nk'uko uyu mugabo abivuga, abasope ntabwo tuzakomeza kubyirengera ibi bintu. Oya, tuzagera tubigurutse rwose, aho uzakomeza kubishyira ku mutwe wacu. Reka nsoreze aha izi mesaje zo kuri WhatsApp. Abantu bari mu Rwanda bantera agahinda gakomeye cyane iyo banyandikiye, ngira emosiyo nyinshi kubera ko ibintu byinshi baba bavuga ni ibintu biba bibabaje. Reka nzirekere aha ngaha, wenda nzazisoma mu zindi mesaje. Rwose uyu nguyu rero wari mu gihugu cya Togo aravuga ati turabasuhuje cyane, nongeye gushimira Imana yaguhagazeho kugeza kuri uyu munsi kuko turayizi umurimo ikubitsemo. Twese hamwe nidusenyera umugozi umwe, twe abasope tuzagera ku ntambwe ikomeye cyane. BM encore une fois merci, mbifurije icyumweru cyiza n'umuryango wawe
ndamukiriza Flora cyane, shyiraho n'amabizu menshi ndayamuguhera, merci beaucoup. Mbo reka rero noneho tugiye kuri messenger, se hariyo quelque chose messenger rero nayo hariho ikintu, hariho ibintu messenger, iminota irimo irihuta we, iminota irihuta. Okay, ntacyo reka tujye twiganirira, ushaka dushiririza inkono ati dushirira amabwonko tuzashiririza n'inkono. Ati waramutse Jean Paul, njya nkunda gusoma ibitekerezo byawe. Uyu nguyu nawe bwo yaciye mu gikari ni engineer, ntabwo ndi buvuge irindi zina rye, ariko ubwo ariyumva, yaciye mu gikari, utahana mpa uburenganzira nzavuga izina rye, ni friend wanjye kuri WhatsApp, yaciye kuri messenger rero. Reka nsome message ye nihuta. Aravuga ati waramutse Jean Paul, njya nkunda gusoma ibitekerezo byawe kandi mba mbona byubaka mu by'ukuri. Reka rero nanjye nguhe umusanzu wanjye uko mbibona ku bijyanye n'impamvu abanyarwanda batabasha guharanira uburenganzira bwabo. Urakoze cyane. Ati nkanjye uri mu gihugu mbona byagorana ndetse cyane kubona abaturage mu muhanda, kubera ko byibuze mu nshuti cyangwa se abaturanyi bawe nka batanu haba harimo abasezerewe mu ngabo, kandi ubwo nabo baba bagitanga raporo hejuru, mbese baba bazi impumeko y'igihugu cyose. Ujya kuri moto ugasanga niwe ugutwaye, yewe hari n'abigira abasazi ngaho. Ati kugira ngo bakunde baneke. Ati cya kabiri, usibye no mu ubu no mu madini abayobozi abenshi baba ari za maneko tu, niyo mpamvu nyine byananiranye. Ati baba ari za maneko kugira ngo numutakira umubwira imipango, no bya bindi nyine byo kwatura mu barokore no mu penetration mu gaturika. Ati abasiramu hari ubwo babyita iki? Mu basiramu nabo baratura? Abasiramu muzambwire di inshuti yanjye Mubaraka uzatubwire, mu basiramu muratura ni hariya ngo ni guto azani, sinzi ukuntu babyita, ariko ibyo byose imihango mu basiramu ntabwo mbizi. Abasiramu inshuti zanjye muzambwire, ba Saidi n'abandi muzagezeho ubutumwa. Ati usibye no mu ngo ubu no mu madini abayobozi ati numutakira umubwira imipango ufite ahita agutanga. Aha nawe wakwibaza ubundi niba mu Rwanda habarurwa amadini amagana n'amagana, ngo amagana ibihumbi n'ibihumbi. Ati hamwe na societe civile nta n'umwe wakumva anavugira abaturage. Ni ikibazo gikomeye, ni ikibazo rwose, iki kibazo ni ikibazo gikomeye. Za societe civile aho kuvuganira abaturage zivugira leta. Ibi ngibi kandi ni nacyo kibazo dufite hano muri opposition, kubera amateka n'ibyo abantu bize. Societe civile zifatanya n'amashyaka, aho kugira ngo bavugire abaturage bakavugira amashyaka bakomokamo. Ngiki kibazo dufite hano hanze, ngiki kibazo kiri mu Rwanda. Urakoze cyane. Ni derive y'amashyaka. Ni ukuvuga ngo FPR igira icya ikabwira umuyobozi wayo ati nimushinge intuza y'abarimu, sendika y'abarimu, sendika y'abakozi. Ibyo byose bikaba ari ibintu bya FPR. Ntabwo rero bashobora kuvugira abaturage kuko nabo baba bari muri bamwe mu babarenganya, kuko baba bari muri FPR. Ni nabyo unabira bya Transparency Rwanda, aho usanga umuntu ari komiseri muri FPR ntashobora kujya kunenga imigambi ya FPR. Icyo kibazo dufite, ikibazo kiri hano hanze no mu mashyaka. Ugasanga umuntu aturutse mu ishyaka, uyu munsi mu gitondo arirwa avuga ko ari societe civile, nijoro agakorana inama na rya shyaka. Azarikebura ate? Azavuganira ate abanyamuryango b'iryo shyaka bagize ikibazo? Rega burya societe civile ifite akamaro gakomeye cyane nubwo abantu babikerensa. Niba isosiyete civile ifite radiyo, ese izaha uburenganzira umunyamuryango wo muri iryo shyaka warenganye ngo avuge akarengane ke, yerekana uburyo ishyaka rigomba gukora kugira ngo rigere ku nshingano zo kurenganura abanyarwanda? Ntabwo bizashoboka. Ibyo rero mu bibazo muvandimwe mufite mu Rwanda na hano hanze turabifite. Ibyo ni amateka yacu.
ibyo ni nabyo tubwira abantu twebwe ati mwivanga sosiyete sivile n'amashyaka, nimukore bloke y'amashyaka ikomere, ikore coalition y'amashyaka, nimurangiza sosiyete sivile nayo ikore bloke. Sosiyete sivile icunge irebe ko ibyo amashyaka aharanira yaharanira ubutegetsi. Sosiyete sivile ntiharanira ubutegetsi, iharanira imibereho myiza n'uburenganzira bw'abanyarwanda n'abaturage. Irebe ko ibyo amashyaka yiyemeje abikora, ibakebure mu gihe batabikoze, isome porogaramu politike z'amashyaka, nirangiza ijye kuzicarenjinga ku neza y'abanyarwanda. Ariko nimwicara hamwe mukagenda sheri ishusho agatoki ku kandi, saro ku yindi, resitora ku yindi, nta n'umwe uzakebura undi, mwese muzarohama. I'm telling you. Ntabwo tunaniwe kumva ko mwese koko ngo muharanira guhangana na Kagame. Yes, ariko ntabwo bamwe bafite ibyabo n'abandi bakagira ibyabo. Kimwe nuko abasirikare bose ari abasirikare b'igihugu, ariko habamo abashinzwe iperereza, hakabamo abashinzwe kurashisha imbunda nini, hakabamo abashinzwe kajugujugu, hakabamo abashinzwe ibindi bintuza. Buri wese agenda akora inshingano ze, ariko ntabwo bose bagenda ngo bakoreshe ibikoresho bimwe, bakoresha umujyi umwe, kuko ntabwo umusirikare we wenda ni rumwe urugero ntanze rutanahuye cyane, ariko byibura umuntu yakubasha gusobanukirwa ko bigomba gutandukana. Air Force igera aho ikorera, cyangwa se tuvuga abasirikare n'abapolisi. Ikosa umupolisi afata si y'umusirikare afata, kandi bose barinda umutekano. Koze cyane rero engineer. Ati icya gatatu, burya icya mbere ni amakuru. Mu gihe amaradiyo akenshi twumva baba bishyiriramo ibiganiro by'imikino amasaha menshi, nta na hamwe byibuza ushobora kumva nk'umuntu ari kubitangaho ikiganiro, byibuze nawe ngo bigukangure mu bitekerezo. Urakoze cyane engineer. Nibyo ugize neza, kandi Imana iguha umugisha, ukanguye abanyarwanda. Nanjye urankanguye, utumye mvuga pointi ituma abanyarwanda bumva. Mukomere cyane abagenda banyohereza za linke za YouTube, ndazivisiona mbere yo kuryama nijoro. Ubu ngubu sinazishyiraho mu kiganiro, tuba dufite iminota mikeya. Reka rero njye noneho kuri komanteri za YouTube. Ubwo abandi muranyihanganira, abona ushoboye gusomera ntuza n'iza YouTube ntabwo nzirangiza zose, kuko abanyarwanda basigaye barahagurutse kuganira ibiganiro byabo. Cyo nabakangurira ni ukujya kuri radiyo Ikamba mukarebaho, mukajya namwe mufata akanya ko gusoma. Aha tuba tugira ngo tuganire twihuta, buri wese yumva igitekerezo cye, ejo wenda agihindure akigeze kuri mugenzi we, gutyo gutyo. Nuhura n'umuntu umusuhuze mu gitondo utari ko waramutse, ese wumvishe radiyo Ikamba? Ese wumvishe ibyo Jean Paul avuga? Ese wumvishe ibyo Felicite avuga? Ese wakurikiranye Padiri ku isi n'ijuru? Ese umubwirute se biti? Ariko wumvise ibyo Businge yavuze, ariko se ubitekereza mu biganire. Rega ntimugire ubwoba ibyo byo kuvuga ngo utwo tugabo twicaye aho ngaho ngo twamaniko twahaza urwagwa tugwa turya ruswa. Nanjye niba mu Rwanda nari mbafite baratuye n'imbere y'iwanjye, haza abantu kunsura, raporo ikaba yagiye. Yego wa mudepite haje nyine abantu b'abakozi b'Imana ngo baje gusenga, ariko turatekekamo ibindi. Ubwo akanya za polisi ibereyeho kurengera abantu umutekano, ikabiteye aho n'ibimodoka n'abapolisi ngo baje kureba ko kwa depite. Niko nitwaga depite wahe, nariyamamaje amajwi yanjye murayiba, murangije mu myita depite. Abo bantu rero bari bahari bazengurutse urugo rwanjye n'ahandi, buri munsi batanga raporo, wagira ngo ninjye bari bashinzwe. Ndabizi barahari, ibyo muvuga ndabizi, nabibayemo. Niyo mpamvu akenshi njya mbwira abantu, ubuzima muvuga ngo turi hanze twabubayemo, twagaragujwe hagati n'abo bantu, dukiza amagara yacu. Iyo tubasaba rero ngo nimukore ibi ngibi, ni uko tuzi imyitwarire yanyu, twabanye namwe umunsi ku munsi. Ngenzi abanyarwanda bakubona bakugaragura gutyo, wapica bakarekada kagucaho akaba atanagusuhuza, abona bakuterera hejuru. Rero nibo tuba tubwira tuti nimukanguke, kuko hari abandi bakora nk'ibyo dukora. Ubwo rero tube intwari, duhangane.
duhangane n'agatsiko dushake ko ibintu bihinduka bihindurwe rwose natwe bose noneho baravuga iki komanteri zo kuri YouTube zirahari nyinshi cyane cyane zirahari yego reka mpere kuri uyu mugabo waje gutanga ibitekerezo bye sinabimurenganyiriza niko abyumva buriya nze noneho ducarenjingane sibyo se Abdelaziz Harerimana nawe uzamfashe kumbwira niba mu basilamu namwe mujya kwihana ibyaha Abdelaziz kuko ndatekereza ko izina ryawe rivuga ko uri umusilamu niba atari irihimbano it's okay Abdelaziz Harerimana ati iyo uvuga ngo jenoside yateguriwe ku Murindi parilo FPR mu dukubo ati ubwo ntuba ushaka kwerekana ko abahutu nta bwenge bagira mbese batitekerereza nkunze ko wakomoje ku nyigisho zatangwaga voilà ubu se ko n'abakantano bo muri RTLM bari inkotanyi hanyuma se les acteurs politiques bari muri opposition bashobora kugira icyo bakora mu kubuza abarwanashyaka babo par exemple Nzamurambaho Agathe nkuru nziza Kavaruganda n'abandi bishwe ku itariki 7 z'ukwezi kwa 4 n'abajepe ba Habyarimana na FP na Fari Bagosora nawe yakoreraga inkotanyi se être rescapé du génocide ça ne signifie pas nécessairement être sympathisant du FPR mais ntacyo tuzageraho mu gihe twirengagiza amateka interuro avuze mu gifaransa avuga ati kuba umurescape ntabwo bivuze ko ugomba gufana FPR aho turabyemeranya 100% rwose ndabwira aba banyeshuri bazumve iyi nteruro yawe ntabwo kurokoka bivuga ko uri muri FPR no rero Abdelaziz reka nkubwire hari abamusubije reka mbanze some mbese by'abagenzi banjye bamubwiye Mungeri Pacha aravuga ati yego yateguriye ku Murindi kuko numva ko ngo ziriya misile zahanuye indege Habyarimana zinjiye zinyuze ku Murindi sibyo se urumva bidasa n'ibihura komeza uduhugure rwose Jean Paul Ntagara yego noneho Mungeri Pacha arakomeza ati yego yateguye ku Maboko yasubiyemo bya bindi hanyuma Markoviski Hernandez aravuga ati nshuti yanjye mfasha kuntu supi baganira nta byo guhangana no gutukana no ku bya bindi mbona mu ntore bya bintu byazanywe n'intore ubundi hari abantu bajyaga batukana mu Rwanda kuriya ku mugaragaro n'ibintu byo byazanywe n'abantu bavuye hanze pe byo gutukana reka da yego Hernandez arakomeza ati nshuti yanjye ibyo usubiramo by'uko ba Agathe bishwe n'abajepe kuko Habyarimana genza gahoro genza make ibyo ni iby'inkotanyi zigenda zikwirakwiza hose ibihishwe biracyari byinshi hari inyandiko nyinshi zikibitse uretse ko hari nkeya zigeze gushyirwa hanze na Wikileaks mu 2015 zanditswe na bamwe mu ba avoka n'aba enquêteurs bakoraga mu rukiko rwa Arusha abapolitike bivugwa ko bishwe n'inkotanyi zo kwa Habyarimana ngo nuko bari muri opposition hari ibimenyetso byinshi byerekana ko abenshi bishwe n'inkotanyi zari zarahawe imyambaro imyenda y'ingabo za leta kugira ngo zizajye zikora amahano yegekwe ku ngabo za leta ikizwi nuko nta musirikare wo kwa Habyarimana wavugaga icyongereza abishe abo bantu babanzaga kubabaza ngo uko bakorana n'inkotanyi ariko ikinyarwanda bababazaga mu cyabaga kiganjemo ibyongereza n'ibiswahili enquête zirahari zibitse urakoze cyane urakoze ati urugero n'uwo bishe nuko bishe biyise ingabo za Habyarimana ni Emile Nyungura inkotanyi. Okay, igitekerezo cya Hernandez ni kirekire mwagisoma
mugisange kuri YouTube. Reka nkomeze kugira ngo n'abandi mbagereho. Hanyuma Abdelaziz Harerimana aramusubiza ati ibyo bibwirwa abari abana n'abatari bakavuka kiriya gihe. Twese twari dukuze, gusa birasekeje kandi birababaje kuba hari ko abantu mutekereza gutyo. Hanyuma Hernandez aragaruka aramubwira ati ariko se Abdelaziz arewe, none se ni wowe mu expert mu byabaye mu Rwanda byose? Ndagusetse cyane. Niba wari na mukuru, ibyo uzi n'ibyabaye mu gace k'iwanyu nabyo ntubizi byose. Ubusa amakuru mashyashya agenda amenyekana ku byabaye mu Rwanda wari uyazi wowe? Muri 2020 amakuru twari dufite mu ntambara jenoside byabaye mu Rwanda niyo tugifite ubu, nta bishya? Niko akomeza amubaza ati bigenda byiyongera. Yewe gaye, ndumva wibera mu isi ya wenyine, gumana ubwo bumenyi bwawe. Rero nakubwira iki? Gusa ntekereza ko ari kwirarisha Inyanza. Inyanza se bamukunda wapi kabisa. Mbo ati ikamba rero riramusubiza riti komeza utege amatwi Cafe Matenza kugezaho igisubizo, nubwo ibyinshi abakunzi bacu babivuzeho, ariko tuzanakoraho ikiganiro na madamu Mwema. Okay, voilà, tuzabikora ikiganiro, ariko reka ngire icyo nkubwira kuri igitekerezo cyawe watanze. Ikintu cya mbere ugomba kumenya, ukwibaza uti ese iyo jenoside kuhakana ko inkotanyi zitayigizemo uruhare, ninde wayiteguye? Arusha ko itigeze igaragaza uwayiteguye. Hanyuma ngewe nkaba nariboneye ko umunsi wahanura indege aribwo ubuzima bwahagaze, ikirere kikatwibudikiraho. Wowe wabimbwira? Iyo muvuga ngo Habyarimana yateguye jenoside arangije ategura ko nawe izamuhitana kugira ngo itangire. Ibyo bintu mushobora kugira ikintu mubivugaho. Noneho iyo mumwaye muravuga ngo jenoside, ngo abishe Habyarimana ngo nabashaka gukora jenoside, ngo kuko ngo Habyarimana ngo yari yaranze ko ngitangira. Ngaho gusa ibyo bihuriye he? None se niba baramwishe kugira ngo bakore jenoside, kandi iyo jenoside mukaba muvuga ko yateguwe na Habyarimana, noneho bamuzizaga iki? Ko wumva Habyarimana yarayishyigikiye, bamuzizaga iki ko bari kureka akayirangiza nk'uko yari yayiteguye? Nese mushaka kumbwira ko bamuteguriyeho jenoside atabizi, barangiza bakamwica, noneho bakabona gukora jenoside? Aya, ibyo ntabwo ari byo. Ibyo ntabwo ari byo. Ikindi nibaza ko abatutsi bari mu Rwanda basigayemo, abandi bakahunga, kuki Habyarimana yategereje iyo myaka 20 n'ingahe no gutegereza ko inkotanyi aza akazakira mu rugwiro z'abatutsi, yarangiza akabona gushyira jenoside mu bikorwa, akabona kuzategereza? Kuki atisha abo batutsi na mbere y'uko mwinjira mu gihugu, ko yari abifitiye ubushobozi nk'uko mubivuga? Kuki iyo jenoside itabaye muri iriya myaka 21 yose Habyarimana amaze ategeka, hanyuma yamara kubinjiza mugeze mu gihugu akaba aribwo ngo akora jenoside? Ibyo bintu ni ugukabya. Mu biganiro bitaha tuzibaza ibibazo bikomeye, tuvuge tutise iyo Habyarimana adapfa hari jenoside yari kubaho? Icyo ni ikiganiro duteganya kuzaganiraho, ndetse tukazabifatanya n'impamvu cy'inkotanyi zitashyizeho ubwami, zitimitse umwami. Ko wumva zari zifitanye amasezerano nawe, kuki inkotanyi zitimitse umwami? Ibyo rero tuzabiganiraho, tuzareba na Mwemayire, turebe niba koko Habyarimana iyo ataza kwicwa inkotanyi hari kuba jenoside mu Rwanda. Noneho turebe n'abamwishe n'inyungu bari babifitemo, maze mureke gukomeza kuturindagiza ngo ni twebwe turimo kuvuga ibiterekeranye. Ababivuga ni mwebwe mutazi ibyo ari byo, ni mwebwe ahubwo murimo kuyobya amateka.
nta kuntu Habyarimana yo gutegura jenoside ngo nirangiza imuhitane. Nta n'ukuntu intagondwa z'abahutu muvuga ngo zabagosora zari kwica Habyarimana ngo zikore jenoside, kandi muvuga ko Habyarimana yari yayiteguye. Niba yayiteguye zari zibizi ko yayiteguye kuyishyira mu bikorwa, ntizari kurindira kumwica. Urumva ibintu bimuvuga bitandukanye. Zari kumwicira iki? Ntabwo bishoboka. Ntabwo zari kumwica kubera yuko zari gufatanya ahubwo nawe gushyiramo iyo jenoside. Abishe Habyarimana ahubwo bashakaga gukora jenoside, bashaka ko jenoside ikorwa. Aho ni ipfundo riri. Kandi ntuzane verisiyo ngo Habyarimana yishwe ngo n'intagondwa z'abasirikare ngo ibisasu bivuye mu muza, kuko je suis mieux placé yo kumenya uko ibyo uvuga ngewe mbikurusha. Misile ngo zavuye ngo Kanombe ngo zirazamuka ngo zikubita hariya, bikavugwa n'umufaransa yigamukoma mu mashyi ngo umufaransa yavuze ngo yavuze hano indege ya Habyarimana. Umufaransa se arusha abanyarwanda bari mu gihugu? Asagiye kubaza izo nkotanyi ko intambara ikirangira zitigambaga zitaririmbaga, abayihanuye naho imbunda yihanuye n'ibiki byose se turabiyobewe. Abdelaziz rero, Abdelaziz Harerimana, ugomba kuba ufite ibintu byinshi mu mutwe wawe. Uzakomeza uganire kuri radiyo, abantu bazagenda bagusubiza kandi uzagenda nawe usobanukirwa. Ukoze cyane rero, numva aricyo nabivugaho. Hanyuma undi wavuze ni Mwemayire Felicite, ati uvuze nta mpongano nyibutsa udushoka twagurirwaga kwa Ukwizagira Gaspard munsi y'isoko ryo mu mujyi, niko bankubise umutwe wundi wavangavangaga amafu y'ibijumba. Byari byarabaye iciro ry'imigani, ariko ni gutumura kuri ifu y'ibijumba, y'ibirayi n'ibiki byose. Nyamara abanyarwanda basope twarabatesi n'abanenganenzi rwose. Ubu muravuga ati reka ati ifu y'ibijumba se, ati reka yewe ga Felicite. Abo ni abakomeje kugenda nyine babwira Felicite ati wihangane bamusubiza. Urakoze cyane, nanjye ndakwihanganishije we Madame Felicite. Rwarinda Betty ati bwana PM abwirwa benshi akumva beneyo, ngewe ndagusabira cyane abafarizayo Imana ibabarinde, kuko ibyo uvuga birabarya pe. Naho opozisiyo yo yaragaragaye. Mutagatifu Kizito w'ikibeho udusabire. Merci beaucoup. Mwakuye abasope mu rungabanga. Urakoze cyane Rwarinda, Madame Betty Rwarinda, ndizera ko Madamu ntabwo ngupfobeje. Urakoze cyane Marco Joker ati Jean Paul Habyarimana yari umunyagitugu akunda ubutegetsi, ariko ntabwo yari ingegera. Iyo yahangagarwaga yagiraga isoni, kuko ndahamya ko uwamutuzanira ubu hari ababona ari igisubizo kurusha uko bimeze magingo aya. Wamukura he se ahubwo? Wamukura he se? Habyarimana baramwishe, igihugu gihinduka imirambo, igihugu gihinduka icuraburindi. Yari umunyagitugu nyine, ariko se Museveni si umunyagitugu? Abagande hari icyo babaye? Nsengiyumva Atanazi Tikomera Jean Paul, nyamuna rwose uzashake umugabo witwa Philibert Muzima. Naraye numvise kuri radiyo Urumuri cyane ko munaturanye. Ndababwiye guturanye. Atanazi ati umusobanurira amateka ya jenoside ava ibuzimu agibona. Arayazi, Philibert arayazi. Uko namwumvise arababaje. Niba ibyo avuga ari ukutamenya, cyakora anateye inkeke niba bivuga bizi akigiza nkana. Ese wazarebye ukuntu mwegera Atana? Ndatekereza ko radiyo arayumva. Victor J arambwira ati Nsengiyumva Atanazi, menya neza ko Philibert. Okay, voilà. Reka dukomeze. Ubwo muziranye uzamugereho umusobanuro amateka ya jenoside. Arayazi Philibert cyane rwose, aranayasobanura mu bitabo byinshi. Wenda yasobanura uko we abyumva yabibonye, ariko nta kintu najya kubimwigishaho. We ibyo yemera arabyemera, nanjye ibyanjye ndabyemera. Ubwo rero ahasigaye wazareba ukuntu umugezaho ikiganiro akajya akurikira.
ati komera Jean Paul Ntagara, Premier Ministre wa Guverinoma ni Clementine Mahoro, ati yacu iri mu buhungiro, ko numva utangiranye ikiganiro amagambo yumvikanisha ko hari abantu bashaka kuguhohotera. Oh, barahari Clementine, barahari benshi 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 benshi. Ubu byo byarakaze muri iyi minsi birakaze cyane cyane, ariko ndatekereza ko kuba nararokotse jenoside yo mu Rwanda, nkabasha kurokoka FPR, ubu nkaba nkiriho, nkaba mvuga ibi ngibi, ndatekereza ko Imana hari umugambi ifite. Ndatekereza ko abo bose bagerageza gushaka kunyambura ubuzima cyangwa kugira ibyo bankoraho batazabigeraho mu gihe Imana itazaba ibibahereje, ibafunguriye ubuzima bwanjye. Ndahari rero, ndacyakomeye, ubwo turacyahanganye nabo, ariko abantu barahari benshi. Harimwo n'ibyo mba ntashaka kugaragaza, harimo n'abampamagara rwose bakabimbwira vis-a-vis, abanyandikira bagira bate tuzakuvunira umuheto, kandi biri serious. Iyo ubona umuntu wenda umuntu uzi w'umwicanyi nawe ubyemerera, avuye nko mu ntara imwe akaza gutura mu ntara mwegeranye hafi yawe, yarangiza akanaguhamagara, uwo muntu ujye ushyiraho akadomo, ujye ushyiraho akabazo. Abo rero barahari benshi barimo banzenguruka, ariko ndacyariho, ndahumeka. Rero Clementine urakoze cyane, kandi nawe kugira impungenge no kumbaza uko bimeze. Ati nibitonde kuko urakoze. Ati ni agati kateretswe n'Imana kadahubanganywa n'umuyaga. Ujye ubabwira ukosora izo njiji zita ko zize zireba gusa imidigi yazo. Komera rubyiruko, komerezaho, go. Urakoze cyane, komera cyane Clementine. Reka rero nsoze iki kiganiro, cyabaye kirekire. Ukuri ganza aduha YouTube, ati Parimutu umwami inkotanyi ziramusonga. Yes, icyo ni ikiganiro nyine, impamvu inkotanyi tuzagishyiraho. Kuri ganza urakoze. Lange Gardien Jean Paul, rwose nibyo ibyo uvuga kubyisobanura biragoye. Ku bantu twari mu Rwanda mbere y'intambara byaraducanze, cyane cyane abakunda nkawe, abantu nkawe, mudufashe kureba ibintu uko bimeze. Urakoze cyane. Sindangije, mesaje zanyu ni nyinshi cyane. Marie Jeanne Mukankuranga ati PM wacu abo ngo baje babeshya ko mu mezi 6 bazaba bamukuyeho, nuko opposition yari hanze mbere yuko baza, nabo bati koko bazi systeme neza barayoboka. Ubu se bimeze biti? Harya ibyo ntibyari muri ya gahunda ya muri master plan yo gusenya buri kintu cyose bakibona baryana? None ubu umunyarwanda wese akaba yikanga undi, haba hanze no mu gihugu. Hari akabanga ngo bakayumba bari bazi ku buzima bwa Kagame, ngo ko nta mezi afite yo kubaho. Babisamiye hejuru maze batangira kwitegura ko bazamusimbura. Ariko kuba iminsi y'umuntu nuko bakomeza kubeshya, bifatira bamwe bahunze muri 94 batazi neza amayeri yabo, barayoboka bumva ko Kayumba afite ingabo ziri mu gihugu. None dore mapping irasohotse, batangiye kuvuga ko ubwicanyi si ubwiko, aho abashonje yababwiye ko bazirinda kuvuga ko n'abahutu bishwe, bishwe bitwaza ko ngo bababaza abacikacumu b'abatutsi kuko aribo benshi mu gihugu. Ibyo ko bababaza abacikacumu b'abatutsi ko ari benshi mu gihugu, ibyo byose ni amayeri yo kwirindagiza abari hanze ngo bizaba impamvu yo gutaha vuba. Ubu se bimeze bite? Utaracana ku maso ngo yisobanure amayeri y'ukozasoni. Yes, ibyo ni akazi ke. Marija urakoze cyane, n'abandi mwese mwakoze mwaganiriye hano ku rubuga. Birambabaje ko ntarangije, ariko ikiganiro kimaze kuba kirekire. Ubwo mukomeze cyane. Ariko hari umushyashya hano, wese ni bumusige. Charles timwe Marina Ntagara, rwose ibyo mutuganirira ni ukuri
kwiza kuko muvugira buri wese. Nkunda ko mukoresha amagambo yoroshye kandi muvuga kuri topic zikomeye. Bravo. Charles, urakoze ariko numva wa mwata n'ubwo bwa mbere, ahubwo nashaka gusoma Justin Munyemana ni ubwa mbere, aravuga ati Jean Paul voix claire. Voici un garçon serein, lucide et objectif. Il est vrai que le génocide était dans le projet initial du FPR. Rutaremara l'artificiel. Les gens n'y voient que du fait, mais un jour la vérité finira par sortir des catacombes de l'histoire. Urakoze cyane, mu magambo make aravuga ati rwose umuntu usobanutse ugusha ku ntego. Nibyo rwose ko FPR mu mishinga yayo harimo jenoside. Ati Rutaremara we ubwe ni ikimenyetso. Les gens n'y voient que du fait. Ati abantu nyine babibona babona gusa umuriro ariko niba bazi wawukongeje. Ubwo nicyo ashaka kuvuga. Ati byanze bikunze ukuri kuzageraho kwigaragaza. Urakoze cyane Justin Munyemana, ubutaha bigukundiye wajya udushyira mu kinyarwanda ukatworohereza kohereza n'abasope kwiganira nawe. Urakoze cyane rero, mugire umunsi mwiza. Bye bye. Dore no gusezera biba byatse. Ngaho mugire ibihe byiza, tuzakomeza ubutaha. Ejo kuwa kane no kuwa kane nshobora kuzakora cafe mate ikomeye cyane. Ikiganiro twagize ejo kuwa kabiri, ikiganiro cyajemo umutumirwa, ubwo tuzabiganiraho ejo. Cafe igomba kuba ejo izabirura, tuzagerageza kuyisoma ariko nyine izaba ari cafe mate y'igikamba. Reka rero dusezeraneho, hanyuma kuwa gatanu hari ikiganiro cya Mukashema Claudine, akaba azaba afite umutumirwa. Ubwo nabwo gahunda azayibagezaho, bazaganira ku byerekeranye n'ibya Kizito. Ubwo ndumva n'izindi gahunda z'icyumweru gitaha tuzakomeza kugenda tuzibagezaho. Ikindi ni uko ejo kuwa kane mbere ya cafe mate nibidukundira tuzongera tugarukane n'umutumirwa wacu. Twajyaga tugirana ibiganiro, wari umaze iminsi mu kazi kenshi cyane, ariko bakaba yongeye yagarutse. uwo nta wundi ni Reverend Isata Mugema, akaba rero azagaruka gukomeza ibiganiro by'iyobokamana n'isanamitima bya Kirarwanda umwe n'ubwiyunge n'isanamitima. Akaba azagaruka mu gukomeza ibiganiro bye. Ubwo rero tumaze iminsi tubiganiraho, ndatekereza ko ejo birantega izongera kuboneka, akazaba yongeye gutangira kubagezaho ibiganiro bye nk'uko byari byaragize, kandi n'abandi bari mu nzira kuri radiyo Ikamba. Ubu indege yaradekoye, indege irahinda harya bayirimba bati, reka tuzayiririmbana. Indege rero irimo irahinda icyuma cyashyushye. Ubu kuri radiyo Ikamba hari amakuru menshi meza, yayandi amwe Kazigaba avuga ati karengetse. Abansabye Kazigaba, mwibuke ko Kazigaba mugejejeho ubutumwa bwanyu. Hanyuma ubwo nawe arareba uko azabona umwanya akaboneka. Turategura rero gahunda nyinshi tuzagenda tubagezaho mu minsi iri imbere, n'amashami ya radiyo Ikamba agiye kuvuka. Dufite ibintu byinshi byiza turimo tubategurira. Ibihe byiza rero aho muri hose. Ikiganiro cya cafe mate cyabaye kirekire, igomba kuba yanakonje yasigaye mu ndiba hano. Ubwo nawe ubutaha. Bye bye. ukambera umwana mu rugo maze bazaramuha usimbuye ukatsimbura wari usanzwe uri mu rugo rwa Nyonga rero